Ushatse kuvuga ko uri buture bodyguard cyangwa umupangu? Irigisi. Reka kaze tugende. Si ukujya mu muhanda umuntu akadepansa nka Ritco cyangwa Volcano, umuntu agahita ajya kwirebera icyombo. Koza njyewe. Ngo zagize ute? Hajya nimba ndi mukuru wawe, ushatse kuvuga ngo ngenzi nakugurira inkweto, ubundi byacitse ute? Reba ukuntu izo zashwanyutse rwose. Kwa mwana we uri haraga najya ngo umva rero gakweto ukomeze kuntakuriza. Uzi ukuntu nzoza. Naguhaye amafaranga yo kuzidodesha, nzakiba kuzidoderaga 100 gusa, none ni gute yazidoda mu gace zacitse? Uzi. Ngiye kuguha 100 ugende azi kudodesha, kuko naje ntuzongeye kunzikuriza, ubu wakuze. No murangurire. Akubona inda nakugurira inkweto, fata ibirere uje urambara ibirere. Ibirere wabyambara. Kereka ikirenge. Ibirere mwo wabyambara. Byateze abantu ko bwa Yesu. Kuramo njyewe. Kuko si wowe ibirere wabyambara. Ntabyambara. Cyane nawe mbikwambi kureba. Uje urazambara nimba udashobora kuzambara, fata 100 gusa ntuzongere kunsakuriza. Usidokiwa kwiza wazidoda guta ubundi. Ni se nka nguhaye nzakiba kwiza, aragenda kudodera inkweto kuko n'izidanje aragenda akazidoda neza zikaba Jordan Air Force. Ndaje ubwo ari urukweto rwa mbere mu gihugu, mbaza ngo ni icyo gihugu, igihugu cy'u Rwanda. Ubundi njye naragiye kwa nzakiba kwiza, nabwo ati ngo ndodere urukweto urugire Jordan, yaragiye ararufata. Gafite akamashini mu Hari akamashini afite. Mu kanwa. Oh, mu ntoki ajagara akadoda neza, akaza ubundi bwo yarangiza akagateraho neza. Ubwo ni umwaka nzije hano. Umva manzi nkubwire, ugiye kugenda, uragenda urugendo rungana na metero 1000, ubu utambika hari inzu urabona nk'aho ngaho yanditswe ngo hano turadoda, ukumva ubundi nuhagera utuhamagara ngo nzakibakwira. Ko nawe yagiye kure. Arata kuyereka, oya, ntabwo ari kure. Ubundi wowe uretse, okay, twagiye, haguruka nkwereke aho uraje. Haguruka, genda hariya utambike wongere umanuke nkawe mu gacokomero mu kabande gahari, uzamuke uratuhabona. Hariya ku bantuza ku batu. Hariya ku bantuza ku bakarabudi. Ni ruguru y'iwacu, ubundi nuko hari igipangu kirekire, okay, ngo wagenda. Ahandi kumwe n'igipangu. Kick music, kata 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 tuve mu gikari. Papa wanjye yampaye igare, wanjye ndiryaho umunyenga, niba nawe uzi kunyonga ndaguhaho maze utware. Uyu munsi ko ndi kubona ibintu byagenze nabira, ngeze saa 3 pe, nta n'igice ninakora. Nazindutse igihe kare kare, mwene simpunga mpura n'akaga. Nazanye ibiremo ngo ngiye gutera nendebe, nabuze n'umuntu waza kudodesha urukweto na rumwe. Ubu nzabigenza ute? Inzara igiye kunyicira ku muhanda. Ubu ngubu umudamu wanjye agiye kuba ari kumbwira ngo nari ibi nibyo Hano nanga. Hano kuri TikTok. Hari ibigegera bishaka. Ayiwe Yesu byibuke. Uretse. Kibakwiza. Nenzanye urukweto ngo urundonde. Rukumbwira ngo? Nenzanye inkweto ngo uzindode. Bambwiye ngo weho ngo udodaga inkweto ngo urenze. Inkweto iyi sizo kamenye irambitse inkweto ngenda zidodaga pe, zara ndebe. Babimbwiye ngo urampindura ama. Urazasira izuzanaga n'amababi. Ziko wagira ngo upakira agafose sha. Ko wereka kunsebereza urukweto si ubwo rukoramo harimo bwose. Bahava nani urugo. Ushaka kugira urukweto rwanjye udode gute? Ushaka kugira ngo urudodere ngo rube Jordan ya yindi ijyaga n'amababi. Jordan. Eh. Urarumaze iki? Rwambara nose bararumaze iki? Agakomande urarwambara. Eh. Ndari ibi. Ese ubwo kwa tambera Jordan. Nyine uretse manze nkureho kino cyo hejuru. Oya da. Si Jordan ushaka, ahubwo sinta kuntu twakumvikana nkaba nkwitirije uru rukweto rwanjye nanjye ko bambye ngo ni ayafosera. Izi ngizi ukaba uzinsigiye nkaguhera zino ukazijana. Ati byaba byiza ndi kubona akagakwete nari Ariko dore hano nta mupira guhari. Ahangaha bahise bashizeho kano gatapi kugira ngo nyine mu gihe wakandagiye mu byondo bije birinjiramo. None mu gihe uri kugenda umucucu kujya gutakotsa, ahangaha bashigamo imyanya uri kuzibona foske. Ushatse kuvuga ko uri dore bodyguard cyangwa? Ubwo impamvu barurekeye guca, ababonye ufite ibiguru bitandamye nk'ibya moto. Oya nyine, reka nyine, dore ufite akarenge kamwe karakomeye nk'amapine ya moto, noneho akandi korosha nk'umuneke. Uru nguru baruhaye tapi ikomeye ko ufite akaguru gakomeye nk'amapine ya moto. Uru nguru bararworosha kubera uremeye nzigo zijanye. Bakabanza nambara. Ambara urebe. Oya, ibyo bijana ibya ntobyi byakarabo. Fata ishashi imanza wambara ubone kunshirira mu nkweto. Ariko mwa kwambara nabwo ni amafaranga. Wambaye udwiza, ambara runo rushaje, ambara runo rushaje. Uru nguru waba uri kudwanduza kari mu kanya hari umukiriya ndufitiye. Ambara uru rushaje, disi cambaye n'amajani. Narebye. Wagegeraho. Ubundi aho kujyana i Rwanda nareba tuvugane. Tuvugane amafaranga umpereza, urampa angahe? Baguha 20. Yawe angahe? 20. Ntabwo ari amafaranga ara. Iyi nkweto yanjye kubera yakoreye muri Amerika, yambuka inyanja 7 z'Ubuhinde, igeze mu Rwanda igarariye 500,000. Urayimpa? Ntabwo uyampa. Ntacyo no kuba ukuntu ntacyo nziza. Tuzi ukuntu udoda kandi tukamenya ukuntu udodaga neza. Baranzi. Ndakuzi. Ni nzakibakwiza nawe kibakwiza. Nakuzi nira hose urasambanaga. Ni kuvuga nzakibakwiza mu nkweto wa muntu. So none nakubonye rero aheba. Nakubonye. Motherfucker, ihehe. Ntucikwe n'agace ka kabiri. Okay.